Ijya ndaje uyu munsi, nzanye agaki, nzanye ak'abana, abashuti bacu, abana hanze hariho baba bagiye ku ishuri, baba bagiye ku murimo utoroshye. Ibi bintu bakwiye kubimenya, abashuti bacu aho bari hose, ibi bintu bakwiye kubimenya. Kubera iki? Kugira ngo birinde abantu babasagararira, strangers, abantu umuntu aba atazi, nk'abarushimusa abandi n'abandi. Kanze turebe. This little boy Nuko was dutangiye. standing at the front Ntabwo uyu musore mutoya after the school closes. ahagaze hanze y'igipangu Was cy'intuza. waiting Ishuri for ryari the person that ryasojwe. normally takes him home. Yari ategereje umuntu uje umucyura. He looked in both sides. Arabanza areba impande zose, aciye akenge ngo arebe niba ari kuza. He then went back and Ye, then stayed. asubira inyuma, arabanza arategereza. After Aba a yibereye while, aho. Nyuma y'agahe the byagenze man bite? drove a bike Hari uwaje parked at his front. amuparika imbere kuri moto. Bigiye kugenda bite? Uyu ni Come nde? down from the bike Arangije ava kuri and went moto, to the boy. arangije asanga wa musore wacu. He looked both ways Arabanza areba to impande see zose if someone is watching them. ngo arebe niba hari umuntu ukwaberewe. Uyu n'ubuhoro He ni go iki? close to the boy and Arangije says, yegera wa mushuti wacu, aramubwira "Person that always bring you home ngo umuntu is uhora very sick. ugucyura So ubona I was ararwaye, asked none to bring nasabwe you home." ngo abe ari njye ugucyura. Ni And the boy ibiki? says, Uyu musore aravuga, "I don't know you." "Njye ntabwo nkuzi." Ni wa mushuti Shifts wacu. back. Arangije asubira inyuma, aramuhunga. Says, "Don't you Uwo understand? mugabo aravuga, I said the person that "Ese always ntunyumva? bring you home is sick." Umuntu ujya gucyura So I was ararwaye, bansabye ngo abe ari njye But the boy ugucyura." says no. Ariko umusore avuga, uwo musore wacu, umushuti wacu, ngo wapi, ni abantu Look mutazi. both Bakuri ways arabanza areba impande to see if zose someone is watching. ngo arebe niba hari umuntu He put his bareba. hand in the pocket Arangira and akura mu gave him some mufuka, money. "Take, let's amuha go home." amafaranga, avuga ngo tugende. Refused. "I don't know you. Ntuwaranga, Please ntabwo leave nkuzi, me alone." ndakwinginze ndeka njyenyine. Umwana aramutsembera, agerageza kumuhatiriza, ariko umusore aranga. Umwana wacu He hold him. aragerageza kumufata. Umwana aravuga, "Ndeka, ntabwo nkuzi, ndakwinginze ndeka." "Understand me. Your mother asked me to bring you home." "Nyumva, And the boy mama says, wawe yambwiye ngo "No, I don't nkucyure." know you. Please leave me. Umwana avuga ngo, "Ndeka, ntabwo nkuzi." The man checked inside the school. Uyu ni ubuhoro bundi. Arabanza asuzuma mu kigo imbere ngo arebe niba hari umuntu uri kubareba. To the boy. Hanyuma agaruka kuri wa mwana. "I don't want you to stay here. It is dangerous. "Ntabwo ngira ngo ugume hano, hano ni ibyago, ngo Try to utahe." force the boy. Agerageza kumuhatiriza, ariko umwana aranga. Boy keep refusing. Haguma yanga. Suddenly, he saw a security man. Muri uwo mwanya sécurité arahagera w'ikigo. He ran to him. Haramwirukankiraho. "What is it? What do you want?" "Umusore, n'icyo urashaka iki?" And the stranger Sécurité niwe umubaza. Wa mustranger, wa muntu tutazi, aravuga, Home is sick. "Umuntu ujya ucyura uyu mwana yarwaye, To bring him back home. none nasabwe ngo mucyure." The teacher exchanges pleasantries and says, "Oh, so you were asked to bring him home?" Sécurité avuga ngo bagusabye ngo ari umucyura. Uwo yari ikiza ngo "It's yego. all right. Ngo ni sawa No noneho. problem. Nta Thanks kibazo. for coming. Wakoze kuba waje, uri umuntu mwiza." Ngo kuko uyu musore yari yategereje umwana wacu. Ngo n'umwana arabaza, si umuntu amuzi, "Ntabwo muzi njye, ntabwo muzi." Umuntu mutazi mujya mumuhunga. Agerageza kumwiyumvisha ngo ngiye nohejwe n'umuntu uhora ugucyura mu rugo. Nuko wa musécurité arasobanura, "Urabizi, njyewe ni sécurité w'iki kigo. Rero ahangaha azana BVN, nimero yawe ya telefone, ndetse na nimero z'indangamuntu yawe mbere yo kucyura umwana." So, Sécurité agerageza kugira umwirondoro we, abamagita agakayi, gikayi ngo yandika mu mwirondoro. Umugabo atajya gusubira inyuma. N'iki? Aba kuko uyu mwana atakuzi, kanze tubanze tugire gishaka guhungura. Hunga ujya he? Urajya he? Batangira kugifata. "Ngwino, uri kwirukanswa n'iki?" I'm very sure you don't know this boy. "Uyu mwana ntabwo sinabibonye. Niba umuzi, Sign here. sinya hano." And the man refused to sign. He tried to Yarajyaye yanga gusinya, arirukanka, sécurité aramufata. Thanks for watching this video. Mwakoze kureba iyi video. Iri ni isomo ku bana bose no ku babyeyi bose. Niba wayikunze, yisangize. Ye, turabakunda abana, ndabakunda. Ni itorero ry'uyu munsi ndetse n'iry'ejo. Abana bacu bakwiye guca akenge, bakwiye guca akenge. Sasa ntabwo ari ibyo gusa, kanze dusoreze no kuraka, gafite message bijya gusa, kanze buri kudusorezaho. Ya, aho tujeho ni hehe? Mu India. N'umwana utegereje kubaza se kuki papa yakerewe uyu munsi. Umwana utegereje hari uwaje. Hari uwaje amuzaho ari mu modoka, ni Nyiramwiza. Utegereje nde? Ntegereje papa. मेरे को आपके पापा ने आपको लेने के लिए भेजा है। Ehe, so yanyohereje ngo abe ngiye kugira देता हूँ। Cyo injira mucyure. वही मुझे पिक करने आएंगे। Ariko papa niwe ujya uza kuncyura wenyine, arahuze n'akazi, afite akazi kenshi, none yanyohereje ngo abe ngiye gucyura. मैं आपको जानती नहीं। Ntabwo nkuzi ariko। Allow नहीं है किसी stranger. Kandi ntabwo ngiye nemerewe kujyana n'abantu ntazi. Njye se ndi umuntu utazwi? Ndi inshuti ya so, ndakuzi. आपको घर छोड़ देता हूँ, आपकी मम्मा। Ngwino mo imbere nkucyure, mama wawe aragutegereje. Sawa, yewe we, ngo tebuka, umwana mwiza, umukobwa mwiza. Dore uburyo kiri kureba, dore uburyo kiri kureba, kiravuze ngo mwana yanjye we, ubanza inshuti yacu, ubanza bagiye kumuhemukira, bagiye kumuhemukira. Kumbe nawe yarigishijwe we, yitwa Siru. Nganga nkwandikiye nimero yanjye na nimero ya mama wawe, uyifate mu mutwe. Ngo ni ukuri iki papa? Ni ukubera ko ngo nk'ubu hari igihe ushobora guhura n'ikintu cyihutirwa cyangwa se wabuze, nuko ukegera umuntu ukamusaba ubufasha, akaguha telefone, ukatumenyesha kugira ngo tumenye, tukumenye aho uri, tukubone. Cyangwa se nk'umuntu utazwi akwegereye akavuga ngo aratuze, ngo twamwohereje ku kigo, ku ishuri, ngo aze agufate, wakwegera nk'ikigo, nk'icyumba cy'abarinzi cyangwa se akaduka ko aho ngaho, kugira ngo umenye neza niba ari twebwe twamwohereje. Ubu ni k'umutekano wawe, ni kubw'umutekano wawe. Umwana yari cyiza ngo yego, kumva umwana yarigishijwe, ahita aza kuri cya kigabo ngo ubu utegereje nk'umunota umwe, ngo nibiki ngo utegereje, ngo tugiye gukererwa, ikiri kudukanga ngo bagiye gukererwa. Ahamagara umuntu ngo Sirati, kumva aramuzi. Turacyari hano, so ntabwo yari yaza kugufata. Uncle मुझे लेने आए। Ngo uyu nguyu ngo niwe uje kumfata, ngo ari kuvuga yuko ari papa umwohereje, ngo ariko nkeneye telefone ngo mbyemeze. Nturi kuvuga iki? Numva njye ni inshuti ya se, twariganye. मुझे इसको लेने के लिए भेजा। Yambwiye ngo ujye mu mucyure mu rugo cyangwa kujya mu rugo, buretse kumva uyu ahita utegereza umwanya. Mbwira nimero ya so. कि मैम, मेरे को अपने पापा का नंबर याद। Nimero ya papa. Kumbe cya kindi gita barandagurije, barandagurije. Akira telefone noneho, niba uzi nimero ya so. Umwana arahamagara ngo hello papa, ngo Sirati. Cya kintu kimwe muramenya kikuvuga ngo ndahagurukira muri vitesse ya kangahe, ndahagurukira muri vitesse ya kangahe, ko ndaburijwe? Kumbe umwana aciye akenge. को भेजा है मुझे। Hari umuntu wohereje ngo aze amfate, gihita cyatsa kirabura. अरे, Yeee! वो तो चला गया। Cyaragiye, yarirutse. Nta muntu nohereje ngo aze gufata. के लिए कह रहे थे आप। Ngo hari uwari uje ngo aje kumfata, avuga ngo ni inshuti yawe. Njye nta muntu nohereje ngo aza gufate. Tegereza aho ngaho, ndaje. Ngo sawa papa, mwabonye, urakoze. Mwana yashimira, ufite n'umuco wo gushimira. Ngwino tujye mu kigo mo imbere kugeza so aje kugufata. Mwabibonye? Situation में कोई भी बच्चा आ सकता Sasa ngo ibintu byakumwana uwo ari we wese है के लिए रेडी रखें। Ngo ni inshingano z'ababyeyi साल के हो जाए तो kugira priority पे उनको अपना फोन ugomba gutuma umwana wawe afata nimero yawe mu mutwe. Kuko ubwo mwabyumva, inama zakomeze kuzirya, inama ariho arazitanga ni nyinshi cyane, atangira no kuvuga game में अपना phone number n'uburyo watuma umwana afata nimero ya telefone mu mutwe. Nturabona? बच्चों के हिसाब से जो easiest वे है जिससे उनको फोन नंबर याद रहेगा, वो है कि आप अपने फोन के पासवर्ड को ही Hari inama avuga ngo nk'ubu hari igihe umwana akunda kuba yafata nimero, yakunda kuba yafata telefone yawe, ngo noneho wowe ukuntu wabigenza, wafata nimero, wafata telefone yawe ukayifungisha password, ikaba nimero ya telefone yawe. Ngo nuko maze ukabwira umwana ngo password ni telefone yanjye, kubera umwana wacu gufata nuza telefone yawe byanga bikunde, birumvikana ko agomba guhita afata ntuza nimero yawe mu mutwe. Hajya inama ku bakoresha ama iPhone n'ibiki n'ibindi byinshi. Inama mwazumvishe ni nyinshi cyane. We yagiye kure. Uko biri kose akunda abana, nkuko ni inshuti zacu, ni inshuti zacu, ni inshuti zacu. Sasa njyewe kanza tu bakoresha abantu ama iPhone, bakoresha nuza ama Android, yabagiriye cyane waje muri setting, ibintu nk'ibyo. Sasa njye kankasoreza ahangaha, mbabwira ngo abana ndabakunda, tuzasubira nawe ubutaha. Izi nama umwana wese azimenye. कि आपके बच्चे आपका phone Azimenye. Ndabakunda, tuzasubire nawe ubutaha. Yari Tidemana Kiza mwese muri Kristo Yesu. Amahoro ya Kristo akomeza kubana namwe. Bye bye.